nijyo freke ramahirwe ya ramahirwe yanje nakije kunanira Yesu ramahirwe yanje mwita cyamuru umuri mitume komereje ukayihanagura Maria Yesu ramahirwe yanje mwitarubasha urashe ibyananiranye bigahinduka mu munota Yesu garura amahirwe yanjye Yesu mwita mugarura ugarura amagoya zimiye ukongera ukayubaka Yesu garura amahirwe yanjye nubwo byabaye induru ariko si yandunduro ariko si yandunduro garura amahirwe yanjye garura amahirwe yanjye Yesu garura amahirwe Garura amahirwe yanjye umuntu mwiva atayigaragura utikabeho kanda kabaho byanze bikunza kabaho bakakuvuga ukabaho bakakugaya ukabaho bakagusebya ukabaho Umwanza kakuroga nguzaburukizi marira Bari kukabaho byanze bikunzu kabaho Uruguka rwubaka bakugayaga babireba Yesu we mwitingo ni yumurinzi uhora turinda baduhiga Yesu yatabawe abatwanga baba baratumize bunguri Satani yasabye yubu Amupfumba ta mu kiganza mugame satani iba amatungo ya yego ayapfumba ta mu kiganza abana barapfa inka bajura barazinyaga amashyo inama n'indogobe kwa yubu haba amatungo agahinda karamutaka kwa yubu haba amatungo satani amurwaza ibibemba kajya yishimisha amabuye ariko umubiri Tura ukarabye tukawusiga tukanawambika ariko urababaza wakanyagwa iyo waguhemukiye ndavuga umubiri yubashika mu magabo ntabwo yigeze acumura kandi ngo byinubire yuba amaze kuremba ku munota wa nyuma Yesu aramusubiza Yesu amatungo ye ayakubamo kabiri Yubu yarakarenze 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 Nanje nzakarenga Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Nawe nzakarenga Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Nanje nzakarenga Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Nawe nzakarenga Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Yubu yarakarenze Nanje nzakarenga Yubu